ibyishimo byabo rero n'ibyo byishimo byacu kandi mu byukuri umubibyi aramutse agiye kubibatumva ko azasarura icyaruta yakirira imbuto twabashimira mu byukuri uburyo bakomeje kudutera inkunga uburyo bakomeje kutuba hafi ibitekerezo angira ngo ama video amwe mwagiye mubona ukuntu bari bishimye giye twikarifiye angira ngo rero twifuza ko dukomeza kuba ibyishimo ariko kenshi ntabwo dutegura kenshi siko bigenda byose kubyifuza ari mu kwakira ku itariki 19 2019 nibwo Sugira Ernest yatsinze igitego mu minota ya nyuma y'umukino wahuzaga u Rwanda na Ethiopia kuri stade ya Kigali Nyamirambo ikipe y'u Rwanda yabakinira imbere mu gihugu ibona itike yo kwitabira imikino ya cani ibera muri Cameroon ikipe y'Amavubi yakomeje imyitozo ikomeza imyiteguro ndetse ari nabwo n'icyorezo cya COVID-19 cyahise kiza mu gihugu ndetse gikwirakwira n'isi yose aho cyari cyahereye mu Bushinwa urugendo rwari rumaze imyaka n'imyaka ariko ugereranyije neza n'umwaka umwe ndetse n'amezi ageze muri ane cyangwa atanu dutegereje kureba abanyarwanda bose ko babona igikombe cya CHAN 2020 imikino yagombaga kuba mu mwaka wa 2020 iza gusubikwa ndetse igizwa inyuma iza gushyirwa mu kwa mbere 2021 impamvu yitwaga Toto CHAN 2020 ni imikino yagombaga kuba muri mwaka washize ikipe y'Amavubi rero yagiye idafitiwe icyizere ndetse idafitiwe icyizere gishobora kugera muri kimwe cya kane ndetse ikaba yanaharenga by'umwihariko igakora n'ibyo tutari tuzi cyane ko benshi babonaga iri mu itsinda ryari rikomeye itsinda ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yari irimo ni itsinda ryari ririmo Togo Maroc ndetse na Uganda Uganda ni ikipe yagiye ishobora cyane ikipe y'Amavubi ndetse Maroc ni ikipe yagiye ishobora cyane ikipe y'Amavubi ndetse Togo ni ikipe iryana kandi ifite shampiyona irimo irakinwa inakomeye byagaragara yuko Rwanda ari ikipe intoya muri izi kipe bari bari kumwe mu itsinda rya gatatu ariryo groupe C yo muri Toto CHAN 2020 Mashami Vincent n'abasore be agurutse mu Rwanda ku itariki 14 berekeza Yaoundé baca bagana Douala muri Cameroon aho bari bagiye kwitabira iyi mikino ya Toto CHAN 2020 Amavubi yari ibyishimo mu ikipe y'u Rwanda Amavubi yarengaga tsinda ikerekeza muri kimwe cya kane aha havuye intero ibintu byinshi cyane ibisekuru byinshi cyane bitangira kwitirirwa amazina agiye atandukanye ndetse n'isume iza guhabwa akazina ndetse iza no kwitazirwa intsinzi y'Amavubi binyuze ku mashusho yagiye anyura ku mbuga nkoranyambaga y'abanyarwanda bishimiye intsinzi bagakwira imihanda ishusho yo mu itsinda u Rwanda rwagerageje kwirwanaho ndetse rubasha guhakura amanota 5 ariko rwatsinze umukino wa Togo wari ishiraniro ari naho umukino wa nyuma mu itsinda wagombaga kubahereza itsinzi ndetse n'itike kujya muri kimwe cya kane ikipe y'u Rwanda Amavubi ibifashijwemo na Sefu ndetse na Sugira Ernest na Kapiteni Jacques Tuyisenge biyemeje gukina bishyura ibitego Togo yari yabatsinze ndetse baza no gutsinda igitego cya nyuma cya Sugira Ernest cyahesheje intsinzi Amavubi ndetse basezerera Togo ikipe y'u Rwanda Amavubi yatangiranye imibare myinshi mu makino y'amajonjora muri iyi mikino y'amatsinda aho ikipe y'u Rwanda Amavubi yashatse uburyo inganya na Uganda igeze kuri Maroc ishaka uburyo banganya igeze kuri Togo ikubita itababariye ibintu abanyarwanda basabye Mashami gukomeza gukina asatira kurusha yugarira
umukino wa Guinea po ikipe y'Amavubi yasezerewemo Mashami Vincent yagerageje gukina asatira ariko ibingibi yabikoze nyuma yo kubona ko ikipe bakinaga imaze guhabwa ikarita y'umuhondo ndetse imaze guhabwa n'ikarita y'umutuku byahawe Kante umukinnyi wari umaze kuvuna Jacques Tuyisenge ariko ibingibi byatumye abasha gusatira iminota mikeya ariko ikipe imusubiza inyuma iharira igice cya mbere birangira ari ubusa ku busa mu gice cya kabiri ikipe yaje yamaze kumwiga imaze kumenya neza imyitwarire y'umusifuzi ndetse izi neza y'uburyo igiye kubyaza umusaruro imisifurire yabonaga mu kibuga ikipe ya Guinea yabashije kubyaza umusaruro iminota 15 gusa igice cya kabiri ku munota wa 60 babona kufura nziza ndetse bamaze guhesha ikarita y'umutuku Olivier Kwizera umuzamu w'ikipe y'u Rwanda Amavubi batsinda igitego cya mbere ari nacyo rukumbi cyabonetse muri uyu mukino ikipe ya Guinea ibikomeje icyo muri kimwe cya kabiri aho yiteguye kuzahura na Mali mu gihe Maroc izahura na Cameroon izo kipe zombi zikivanamo ikipe zizakina imikino ya nyuma ndetse n'umukino wo guhatanira umwanya wa gatatu ibi ntabwo ari byo ntabwo ari byo kabisa iyi ntabwo ari ikarita y'umutuku ubona ko barenganyije kabisa ikipe y'igihugu Rwanda Amavubi Olivier Kwizera akaba ahawe ikarita y'umutuku hano umusore Kwizera akaba ahawe ikarita y'umutuku akaba agiye kujya mu kibuga umusore Kimenyive akaba agiye kujya mu kibuga Kimenyive aha barenganyije ikipe ntabwo twashoboye kuba twabyaza amahirwe y'uko twakinaga ekipe ituzuye ariko nanone ntabwo wakwirengagiza ko ekipe ere ekipe nziza iri imbere yacu kunavuga ko nanone twameritaga byinshi kurusha ibyo ibonye ngira ngo rero ntabwo twishimye nanone urebye n'ukuntu ikosa twaboneyeho ikarita y'umutuku naryo urebye mu mashusho ngira ngo ababibonye babibonye ko Olivier nta kosa yigeze akorera uriya mukinnyi ariko ngira ngo umukinnyi yawe muhanga cyane yakiniye ku bwenge bw'abasifuzi ngira ngo yabarushije ubwenge niba ariko navuga hanyuma babona kufra turayitsindwa hanyuma tunatakazamo n'umukino ngira ngo ibyo byose rero byatumye umukino wacu utatugendekera neza muri rusange ariko rimwe na rimwe ugomba kubyemera twabyemeye ntabwo twajya kurega va ntabwo twajya kuko ni minota 90 ngira ngo ni ukureba iby'ubutaha mbere mu by'ukuri ntabwo twishimye kandi nabo turabizi ko batishimye bari bamaze kujya muri mudi y'ibyishimo bari bamaze kutwereka ko turi kumwe ntabwo bigeze bacika intege kugira ngo n'abakinnyi iyo mesaje bari bayizi neza kuko amakuru yose bayabonaga ngo twabashimira mu by'ukuri uburyo bakomeje kudutera inkunga uburyo bakomeje kutuba hafi ibitekerezo ngira ngo amavideo amwe mwagiye mubona ukuntu bari bishimye igihe twikarifiye ngira ngo rero twifuza ko dukomeza kubaha ibyishimo ariko kenshi ntabwo ibyo utegura kenshi siko bigenda byose kubyifuza bose rero twabashimira umunyarwanda wese aho ari ku isi turabizi ko bari benshi bakurikiranye umukino biteguye no kuza hano bamwe na bamwe kudushyigikira ngira ngo mu by'ukuri twabashimira kuba baratubaye hafi kandi nanone tubihanganisha ko akazi tudashoboye kugakomeza ntako batagize bagerageje kwimana u Rwanda nk'uko babibasabye bagerageje kwitanga uko bashoboye yewe abanyarwanda bose bamaze kujya mu muri mudu y'insinzi ariko ni bya bindi ko karyoshye kadahora mu itama tariki 31 mutarama 2021 itariki itazibagirana mu mitima y'abanyarwanda iyi ni half time ubu zirambuye komeza usure urubuga rwa half time akadomo rwa naho urugendo rw'Amavubi no kugaruka mu Rwanda ukaza kwitegura indi mikino bagiye kwitegura yo gushaka itike y'igikombe cy'isi ndetse n'igikombe cya Kane ushobora kuba ukunda amakuru y'imikino agezweho ushobora kuyasanga kuri halftime akadomo rwa niba ukunda amakuru y'imikino wayasanga kuri halftime akadomo rwa